bahutu bero ro munyirondo yaa narwondo munyirondo nje irondo ari koze nkige kingana iki ane koze nk'umwaka ure cyangwa imyaka aho ndwari ubu nk'uko ndagihorera tutandemba mbega abaturage nibo babanje kujya abantu. Isa saba ni minota 5 ndi mu rugo rwa Murekezi Anastasi utuye mu mudugudu wa Rwakivumo ni mu kagari ka Tabakari mu murenge wa Kanyinyaho mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Uyu musaza avuga ko yahoze akora akazi ko kurara irondo muri uyu murenge wa Kanyinya, ariko nyuma ngakaza kurwara uburwayi bw'amayobera maranye igihe gisaga amezi 6 ibyatumye asezera muri aka kazi, ariko akaba ashariwe n'ubuzima bayemo ngo dore ko kuva yanarwara ubuyobozi busa naho bwamwirengagije ntihagire icyo bumufasha. Nabanje kujya mbanza gukora mu nkeragutabara aho ntwariye mbega ndafa mbega kugira ngo mbeho nakubaza ukumva uretse umugore wagiye nko guca inshuro hakariye na burayi mbaho gucyusa mbere wari umunyerondo narwondo umunyerondo njyewe irondo wari koze nk'igihe kingana iki nari koze nk'umwaka ure cyangwa imyaka aho ndwari ubu nk'uko ndagihorera tutandemba mbega abaturage nibo babanje kujya abantu urwayi bwawe ubuyobozi bwagufashije iki guri mu cyiciro cya kangahe cy'ubudehe uretse kuva inzira hanyuma bakahaza ko sinagombye kuhagaruka usibye kuba ashaririwe n'ubuzima bayemo ngo dore ko ari we wari utunze umuryango none kuri ubu ngubu umugore we akaba ari wuca inshuro aho atunze umuryango w'abantu basaga 6 n'inzu yaje gusenyuka baza gucumbikirwa n'umuturanyi inzu y'ikode yishyurwa 5,000 buri kwezi, ariko iyi nzu nayo ngo kugeza kuri ubu bakaba yigezemo ideni ry'amezi 2 ari nacyo bavuga ko ngo baba bagiye gusohorwa muri iyi nzu bakagaruka kuba muri iyi nzu yamaze kuba itongo bahozemo ngo ikaza gusengwa n'ibiza mu kwezi kwa 4. Musenyimana Dativa umugore wa Murekezi Anastasi yagiye kutwereka inzu avuga yacumbikiwemo n'abaturanyi ngaho bayishyuzwa amafaranga 5,000 bya buri kwezi ngo ariko amezi akaba agiye kuba 2 batarabona ubwishyu gushakiza dukeshuro ariko nibanyakazi nabamo nta kibazo niba nirukanka ndangara niba arimo kutishyuza nyine ngo tumwishyure nyine nimuyabura se tuzavamo nsanga twabaye tuzasubiramo hariya turi ese wabigenze ute ku ruhande rwa banyiri iyi nzu bavuga ko bacumbikiye uyu muryango nabo ntibashidikanya kuvuga ko bagomba kubasohokera muri iyi nzu ngo nimba nta bwishyu bafite ngo kuko nabo iyi nzu bayikuramo amafaranga yo kwishyura ubwisungane mu kwivuza nyine mu kubasayidira bwa mbere mu buryo bwo kubafasha kuko hari n'abaturanyi twari baduhaye 5,000 baravuga ati ni ukwezi kumwe bazabamo ni mwe mubafashe mubasayidire mu buryo bwo kubafasha nk'abaturanyi turabafasha ubwo ngubwo rero ukwezi kwa kabiri kwa 6 kwa 7 nibwo batangiye ya mbere ubwo yishyuwe nandi iyo vuye hebwo ni gitifu wayamuha wayaduhaye w'umurenge w'akagari niwe wayabatangiye ubwo aba baturanyi barababuza amafaranga y'ikode biraza kugenda bite we urabona uyu muryango ntiwuduha mituweli mfite umuryango w'abantu 5 iyi nzu ni impa mituweli ubu ngo ntabwo ndatanga mituweli ntabwo twakomeza kubacumbikira kubera yuko igihe twabahaye twarabafashije bihagije iyo mituweli se yaboneka ite tukabaho nta mituweli dufite usibye kuba uno muryango ushariwe n'ubuzima ubayeho ku ruhande rw'abaturanyi bawo nabo barawutabariza dore ko batanatinya kuvuga ko uyu muryango usa nk'aho ubuyobozi bwawirengagije nkana nyine biragaragara ntabwo yakagombye kuba ameze kuriya baba baranamufashe bakajya kumuvuza ese buriya kuba ameze kuriya kandi ubuyobozi bwaba bubizi buriya urabona hatari ikibazo uko bimeze buriya bamujyana kwa muganga akagenda akanyura mu cyuma niyo kwa muganga bagombye kumuvura baramunyujije mu cyuma bakareba indwara arwaye yariyo ubwo rero byari koroha ku buryo abaca bameze kurya ntabwo yari ameze kuriya yari afite imbaraga rwose ajya kwicira inshuro agira ati nicyo kintu buracya mbese nta kuntu umuntu yaba nabivuga yabuze gikurikirana rwose nicyo ngicyo
bakwita nde nitwa nta urunga Jean Damascene turagira ngo tubwire kubijyanye n'imibereho y'uyu muturanyi wanyu n'uburwayi bw'avuga bw'amayobera yafashwa te ko nk'abaturanyi mwamufashije iki uyu muvandimwe yararwaye agiye gushira hafi nk'amezi harimanza tatu yaba narenga uburwayi bwe yararwaye ibara aza kugera nko kwa muganga noneho nza kuza kumubaza ntise kutakomeje imiti urumva woroherwa ati reka da nwese ko nkureba nkareba urimo kugenda uyongobera ubuzima bugenda butakara noneho umugabo arambye ati rega ati buse nakwikorera iki nakwifasha iki ngiye kwa muganga ndagarutse none ntakundi byangendekera ese nkaho yakagize ngo aroroherwa arakomeza aba nk'umurambo urabona uko ameze buriya ntakwibagana ntakugira gute mbese nta kintu uvuga byagira icyo yakwifasha muri byose ubwo rero mu buzima bwe nibwo navugaga noneho n'ibi byiza aho byagiye by'imvura urabona ko imvura yasenye abantu benshi cyane ariko uyu nguyu we ubuyobozi nk'umudugudu akagari bagiye baza hano noneho bashaka nk'uburyo ki ngo bahamukura ngo bajye kumucumbikishiriza kuri uriya muvandimwe bagenda bahamucumbikishiriza numva bavuga ngo barimo barahakodesha nahise nkavuga nti hari n'igihe bashatse kubera iyi nka bari baramuhaye yagira inka bashaka kuvuga ngo iyi nka umuntu arayisiga bizagenda gute nk'ahantu wenda bakanamujyanye ngo wenda mu buryo bwo kumucumbikira urabona ko iyi nka ntabwo yayisiga ahangaha wumva yafashwe iki ubundi njyewe mu buzima kuko aha ni mukwe rwose ni mukwe uyu murima ni uwe kandi iyi nzu urabona ko n'ubusanzwe ni uyu mucanga bashyizeho kuyimwubakira urabona ko n'ubusanzwe ihise iriduka kubera urabona mu myubakire kwidakomeye neza iyo bayubaka bakayikomeza ubungubu aba ari inzu ikomeye kandi bayubatse nta myaka ibiri yari yashira ni umwaka nk'abaturanyi be mwamufashije iki ubuyobozi bwo murumva bwakora iki cyane ko nk'umuntu wakoreye umurenge ari umunyerondo urabona yakagombye kuba ashariwe n'ubuzima muri ubu buryo nyine uriya norese yakoraga iryo rondo ubona ko mu buryo arimo gukora nta kindi yagombaga ko kugira ngo yimarire kubera ko nta kintu yifashije norese ubungubu wenda muri ako mafaranga bamuhembaga ni ukuvuga se atahaye aba bana ngo bagire ikibatunga batungwa n'iki ubona ubuyobozi bwakora iki ubuyobozi mu bintu bya mbere ngewe ubuyobozi ikintu bwakora bwakarebye iyi nzu bukamurwanaho bukayimwubakira amabati nayo yiguriye ntabwo ari ayo ubuyobozi bwigeze bumugurira nayo ariko iki gipande ni ubuyobozi bwagishyizeho gusa ubwo rero ku buryo bwo kumufasha baramira n'aba bana bamwubakira nk'inzu bakayimusanira bakayubaka bakayikomeza urakoze cyane mu gushaka kumenya ukuri kwimbitse ku bijyanye n'imibereho n'icyo ubuyobozi bwaba bwarafashije uyu muryango wa Murekezi dore ko yari umunyerondo muri uyu murenge wa Kanyinya
twagiye ku biro by'umurenge wa Kanyinya dusanga umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge nta uhari. Twaganye mu biro by'ishinzwe imibereho myiza y'abaturage muri uyu murenge wa Kanyinya, mu ijwi rya ryaruye abanza kuvuga ko uyu muturage batamuzi nk'umunyerondo muri uyu murenge. Tumweretse amashusho y'imyambaro ya Murekezi kwa magingo naya agifite imyambaro y'irondo, yaje kwemera ko yari umunyerondo koko, ariko ngo nta kintu yavuga kuri iki kibazo atabajije umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge. Kuri telefone ubwo yatelefonaga umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ngo abe yabasha kumuha uburenganzira bwo kugira ibyo asobanura ku mibereho ya Murekezi urwaye igihe gisaga amezi atandatu nta kivuzwa, ndetse no kuba umuryango w'uyu Murekezi ubayeho mu buzima bubushaririye. Umunyamabanga nshingwabikorwa ntitwamenye icyo bavuganye kuri telefone, kuko ubwo yakupaga telefone yagize ati: oya ntabwo ari icyo ngicyo urumva, wenda wenda ibyo bajyaga kubaza wenda n'ibijyanye n'uburyo yakagombye kubavuzwamo, kuko ubundi abanyerondo bagira asiranse ngirango, ariko nta asiranse ijyanye wenda n'impanuka mu kazi. Oya nyine n'ikibazo cy'uburwayi nyine mvuga ngo cyamuvanyemo, ariko bumva abanyamakuru nyine bo babaza nk'abanyamakuru birumvikana. Ukurikije ibivugwa n'aba bayobozi yaba ushinzwe imibereho myiza y'abaturage n'abandi bayobozi tutigeze tubasha kumenya icyo bashinzwe bakorera muri uyu murenge wa Kanyinya, bubwaba ibyo bivugira ntawashidikanya ko uyu muryango waba utarirengagijwe koko, kubera yuko bose baterana amagambo bavuga ko uyu munyerondo ngo kuba yararwaye ntavuzwe ngo nuko abanyerondo ari banyakabyizi nta bundi bwishingizi bahabwa. Ikibazo cy'abaturage bagaragaza ikibazo cy'imibereho ntago kigaragaye muri uyu murenge wa Kanyinya mu karere ka Nyarugenge gusa, kuko ari ikibazo gikunze kugarukwaho n'abaturage, yaba basenyewe n'ibiza cyangwa se babuze uburyo bwa mikoro yo gusana inzu baba baratuyemo. Ariko ubuyobozi bukagaragaza ko iki ari ikibazo kizwi kandi kigomba kuvugutirwa umuti, nubwo usanga abanini abagaragaza ibi bibazo bavuga ko ibibazo bisa nkaho byaburiwe umuti, mu gihe ubuyobozi buvuga ko bitekerezaho nyamara hagashakwa umuti w'icyakozwe kugira ngo abaturage barusheho kugira imibereho myiza kikagushobira. BTN TV mu murenge wa Kanyinya mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro.